bakunzi ba Pamela 250 nongeye kubasuhuza kandi mbifite gukomeza kunogerwa na gahunda Pamela 250. Kuri iyi nshuro none nabateguriye ikiganiro cyiza, ikiganiro muzakunda, ndabizi neza ko muzaryoherwa. Abantu bose bitegura kurushinga, bitegura kugira umwana, ugomba guteganya ukavuga se umwana wanjye azitwa nde. Kimwe mu burenganzira umwana ufite harimo kwitwa izina. Kwitwa izina rizima, izina rijyanye n'igihe, rya zina nyine umwana azitwa ariko kumva ko adatewe ipfunwe naryo. Kera hari ibintu byajyaga bibaho ugasanga umubyeyi yarifashe yita umwana we ngo izina nyine wumva nawe ukavuga ati iri zina koko kubera iki? Y'amazina y'amagenurano nyine atajyanye n'igihe. Nzi ko banyanga, ugasanga ibaze nk'umubyeyi kwifata akita umwana ngo nzi ko banyanga. Ibaze uwo mwana agahinda akurana, ugasanga akuranye ko nyine abantu bamwanga, ntazi ngo ni bande, ariko agahora yishyiramo ko bamwanganye. Urumva ni wowe umwangije mu bwonko. Ugasanga ngo nyirabisigati, nyirabigunda, nyirandimubanzi, ibaze ayo mazina koko. So hari amazina mabi wita umwana wawe, kandi ndagira ngo umubwire izina wita umwana wawe kenshi riramukurikirana. Urumva rero niyo mpamvu ni kuri urwo rwego kuri iyi nshuro nabateguriye amazina 15, amazina meza atangirwa n'inyuguti ya A. Wakita umwana wawe w'umukobwa amazina afite igisobanuro cyiza atangirwa n'inyuguti ya hafi yitwa abana b'abakobwa. Ababyeyi bamama umva nawe wumva ko nyine uteganya kurushinga, nzi neza ko uru rutonde rwose uza kurukunda cyane. Izina riza ku mwanya wa mbere, izina Anaya. Anaya ni izina ryiza, izina ryitwa umwana w'umukobwa. Izina risobanura ngo Imana yaradusubije, God answered. Imana yaradusubije. Umva ahanini kenshi iyo umuntu yitegura kubyara cyangwa se atwite, umva imitima bari myinshi avuga Mana ndifuza kuzabona umwana wanjye, umwana uzaba uvuye muri jyewe. Umwana uvuye muri jyewe ugasenga uvuga ngo Mana rwose ndakwinginze no mu mwana nzagushima. Urumva umwana nk'aba Ana urumvaga kenshi ukabona umwana ageze mu zabukuru yarasenze avuga Mana wampaye umwana, Mana wampaye umwana. So rero Imana yamuha umwana akavuga ngo Mana warasubije, wumvishe gusenga kwanjye rwose, warantabaye umpa umwana. Uwo mwana rero wavuye mu masengesho. Izina Anaya ni izina ryiza cyane wakita umwana wawe w'umukobwa. Irindi zina nanone, izina ryiza wakita umwana wawe w'umukobwa ni Anika. Anika ni izina ryitwa umwana w'umukobwa, risobanura urukundo. Urukundo nk'uko bavuga love, nyine Anika ni urukundo. Naryo rero rikaba ari izina ryiza wakita umwana w'umukobwa ritangirwa n'inyuguti ya A. Irindi zina nanone, izina ryiza wakita umwana w'umukobwa ni Anisa. Anisa nk'uko wavuga grace cyangwa favor, ubuntu, ukavuga nuko akunda umuntu akubwira ibintu cyane ubuntu bw'Imana, wow, ukavuga ko biri kose nyine ubu n'umwana Imana yaguhaye umwana mwiza, ni ubuntu bw'Imana. Anika rero ni izina ryiza cy'umwana wawe w'umukobwa. Izina rya kane, izina wakita umwana wawe w'umukobwa ni Angelina. Angelina ni nk'uko wavuga angel cyangwa se messenger from heaven, nka marayika murinzi rwose Imana ibikoherereje mu isi avuye mu ijuru. Angelina. Irindi zina ni Andrea cyangwa se Andrea, izina ryiza cyane ryitwa umwana w'umukobwa. Izina rifite igisobanuro gikomeye, courageous and strong woman. Uwo ni we. Andrea ni izina ryiza cyane risobanura umudamu cyangwa se umukobwa w'umunyamurava kandi w'umunyembaraga.
ni izina ryiza rero wakita umwana wawe w'umukobwa. Izina rya gatandatu, izina ryiza ritangirwa n'inyuguti ya A wakita umwana wawe w'umukobwa ni Alicia. Alicia bisobanuye umunyakuri cyangwa se truthful cyangwa se nyine umunyakuri. Hanyuma izina rya karindwi nanone wakita umwana wawe izina Alisa. Alisa ni izina risobanura igikomangoma cyangwa se princess. Umwana wese aba afata mama we cyangwa papa we abamubona nk'umwami, mama we ari nk'umwamikazi. Rero bivuze ngo umwami n'umwamikazi n'ubundi baba bagomba kubyara ibikomangoma nyine. So umwana wawe rero w'umukobwa uzamwite Alisa, bisobanuye princess cyangwa se igikomangoma. Hanyuma izina rya karindwi, rya munani wakita umwana wawe w'umukobwa ni Agnes. Agnes nanone bisobanura ikintu kiri pure kitavangiye nyine. Ni umuntu uri pure nawe nyine uri kubyumva nyine utavangiye. Hanyuma irindi zina ryiza cyane wakita umwana wawe w'umukobwa ni Adalia. Adalia ni izina ryiza risobanura umuntu uri imfura, w'imfura cyangwa se nyine umuntu uri noble. Kuba imfura ntabwo bivuze uko hakunda uvuka nyine uri umwana wa mbere mu rugo. Oya, ujya wumva bavuga ngo uriya muntu ni imfura cyane bitewe na character ze cyangwa n'imico afite, byanga bikunda nyine. Rero ubwo umwana wawe rwose umwise Adalia aba ari umuntu w'imfura. Mwibutsa ko kandi izina wita umwana riramukurikirana 100%, biramukurikirana mu mibanire ye n'abandi. Hahandi nyine umwana n'izina yitwa, hari amazina nakubwiye ushobora kwita umwana wawe agakurana ipfunwe hahandi no mu bandi, no kwivuga n'iki ugasanga nko kuba yaba nk'umunyamakuru. Imagine nitwa nka Nyirabisigati nkajya nivuga mwakoze ni kudukurikirana amakuru mwari mwateguriye kandi mwagezwagaho nanjye Nyirabisigati cyangwa se Nyirabigunda. Can you imagine? Biteye ipfunwe cyane. Hari ibintu bimwe na bimwe nawe ubwawe wakwirinda gukora, ariko hari amazina meza mazima wakita umwana wawe kandi ajyanye n'igihe. Irindi zina rero, izina ryiza wakita umwana wawe w'umukobwa ni Ada. Ada bisobanuye myiza nyine, beautiful, ikintu cyiza cyane. Irindi zina ryiza wakita umwana wawe w'umukobwa ni Abia. Abia bisobanuye my father is the Lord, papa wanjye ni umwami. Irindi zina ryiza nanone, izina wakita umwana w'umukobwa ni Ariana. Ariana ni izina ryiza ryitwa umwana w'umukobwa, risobanura ikintu cyuzuye nyine, ikintu kiri complete. Bivuze ngo muri famiye, ubundi famiye iba famiye kubera ko harimo papa, harimo mama, ikindi kandi hakaba abana. Ni ukuvuga ngo rero mugishakana umwana wa mbere w'imfura rwose kumwita Ariana rwose ni akazina keza cyane, kuko muba mukoze umuryango nyine wuzuye. Ariana ni izina risobanura ikintu cyuzuye nyine kiri complete. Izina ryiza nanone rindi ni Akazia. Akazia ni izina nanone ryiza cyane risobanura ngo God the Lord holds, cyangwa se nk'uko wavuga ati ndi mu biganza by'Imana, Imana nyine iramfashe nyine ndi mu biganza byayo. Ni izina ryiza rero nanone ryiza cyane. Ada nanone ni izina nanone ryiza risobanura ikindi kintu cyiza cyungutse mu muryango, beautiful addition to the family. Umwiza nanone wundi uje mu muryango, kwa kundi mvuye mufite abana ariko mukongera mukabona undi mwana ukavuga wawe nyine haje undi nanone mwiza muri famiye. Urumva ko Ada ni izina ryiza cyane. Irindi zina rero navuga wakita umwana wawe w'umukobwa ni izina ryiza ryitwa umwana w'umukobwa Aria. Aria ni izina ryiza cyane risobanura beautiful melody. Nkeka ko abantu b'abaririmbyi, abahanzi, abantu benshi bakunda umuziki cyane, nanjye ndimo. Aka ni akazina keza wakita umwana wawe w'umukobwa rwose
keza cyane, beautiful melody cyangwa se melody nziza. Kenshi ujya wumva dukunda kuvuga iriya ndirimbo yari ifite melody nziza, yari iririmbitse nyine, yari nziza no kuyumva biryoheye amatwi. So ukumva ko rero n'uwo mwana uje mu muryango aba yishimiwe cyane kandi nyine anejeje. Ni aho ngaho rero dusoreje iki gice cya mbere nanone kuri baby's name, amazina meza wakita umwana wawe, umwana w'umukobwa rwose bikagenda neza, amazina mazima ajyanye n'igihe. Izina umwana azajya yitwa yagera no mu bandi akumva atewe ishema. Umunyarwanda yaravuze ngo iso nakwanga kwita nabi, kandi nanone iso nagukunda nyine iyo agukunze akwita neza. Papa warakoze rwose, wanyise neza rwose. Ariko nyine ni byiza ko nyine bijyanye n'igihe wita umwana wawe izina rizima, izina kandi nkwibutsa ko ari kimwe mu bintu bizahora iteka mu ntekerezo z'umwana wawe, bizahora biri kumwe nawe nyine muri seve y'ubuzima bwe bwose, yaba ku ishuri, yaba mu mibanire n'abandi, ahantu aho ariho hose. Izina ni ikintu cy'ingenzi, kandi nkwibutsa ko umwana afite uburenganzira bwo kwitwa izina, kandi akitwa izina ryiza, apana bya bizina by'ibigenurano, ndi mu banzi, ndi mu biki, ya mazina nyine ugafata k'agahinda kawe kose wari usanganywe, wari ufite ngo nuranye n'iki, mbarimo mbazi, ibyo bizina, ako gahinda kawe ntabwo ari ngombwa ngo kose ukazana ugasuke ku mwana wawe, hanyuma umwana azahora bigendana ubuzima bwe bwose. Nahangaha rero dusoreye kino gice cya mbere. Ndabakunda cyane, ikiri cyiza kuri mwebwe nicyo mbategurira. Ndabifuriza rero kuzakurikirana igice gikurikira, noneho nkababwira amazina meza nanone wakita umwana wawe w'umuhungu atangirwa n'inyuguti ya A, etape par etape ndabahereza, atangirwa na capital B, kandi amazina meza cyane. Mwibutsa ko nta handi uzakura udushya gusa, ibintu byiza kandi bishyashya bijyanye n'igihe atari kuri Pamela 250. Niba rero utarakora subscribe, ndagira ngo ubwire ngo kore ku kazogera rwose, ugakirigite kazajya gaseka, ubundi ibiganiro byose tugutegurira kuri Pamela 250 uzabibona, uzabikunda, uzarushaho kuryoherwa n'ubuzima. Ndakwifuriza rero gukomeza kugubwa neza no kunogerwa na gahunda zacu. Tuzabonane mu biganiro by'ubutaha. Ndabakunda cyane.